Haleluya. Ndakwifuriza kuba muri iri tsinda ry'ibirangirire. Haleluya. Ibirangirire mu kwizera. Ubundi iyo tukoresheje ijambo ibirangirire hari ibintu bimenyereye byitwa abastari. Simubizi. Ni mubyumva. Rero niba nivugira ibirangirire mu kwizera. Haleluya. Ndakwifuriza kuba muri abo bantu. N'abantu birundumuriye mu mwami. Gukizwa ni byiza kandi birahagije kugira ngo ujye mu ijuru. Ushobora gukizwa nagira ikindi kintu gerekaho ntibizakubuze kujya mu ijuru. Ugakizwa ukirindira agakiza kawe ukakarinda ukazajya mu ijuru nta mpinduka usize ku buturanyi, nta mpinduka usize mu muryango, nta mpinduka usize hano na hamwe, ntabwo byakubuza kujya mu ijuru. Wumva imbabazi z'Imana ukuntu zingana. Niyo mpamvu cya gisambo ku musaraba Yesu yakiwe ngo mukanya turaza kubana muri paradiso. Nta mirimo yagiye gukora, ntiyagiye gusubiza iby'abandi yibye, yewe ntiyagiye wenda no gusaba imbabazi abo yiciye abantu. Murabizi igisambo uburyo gikora ibintu byose bibi, ariko ibyo byose ntiyahawe amahirwe, ariko ntibyamubujije tuzamusanga mu bwami bw'Imana. Niko imbabazi z'Imana zingana. Ariko twebwe twahawe umugisha wo gukizwa ntiduhite dupfa. Haleluya. Tukongerwa iminsi yo kubaho tugenda ku maguru yacu, cyangwa se nubwo ugenda kuri kumwe cyangwa wicaye mu ntebe ariko uriho uracyahumeka. Nifuza ko tujya muri iri tsinda. Haleluya. Kuko ntabwo dukijijwe ako kanya ngo duhite dupfa, ntabwo dukijijwe turi ku bitanda byo kwa muganga, sibyo size Imana. Ndakwifuriza kuba mu birangirire rero mu kwizera. Haleluya. Tugasiga impinduka aho Imana idutije kuba. Imana yacu tugirire neza. Haleluya. Haleluya. Turasoma mu gitabo cya kabiri cy'Abikorinto, rwandiko rwa kabiri Pawulo n'Abikorinto, ibice 6 murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 9. Rwandiko rwa kabiri rw'Abikorinto 6 rimwe kugeza ku 9. Haleluya. Pawulo arimo kwandikira iri torero, araribwira ngo kandi ubwo dukorana nayo, dukorana nandi n'Imana. Haleluya. Kandi ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudaherwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa, kuko agakiza n'ubuntu bw'Imana butangaje. Umuntu atagira ikintu abugereranya nacyo. Hari igihe umuntu agira akazi keza, akagira poste nziza, akagira amafaranga meza, cyangwa agacuruza agahirwa, wabireba ukabona ni byiza, ariko ibyo ntibirangana n'ubu buntu. Haleluya. Muranyumva size Imana. Niyo mpamvu arimo kubakangurira ababwira ngo turabinginga kugira ngo mudaherwa ubwo buntu bw'Imana butangaje bwo kubabarirwa, bwo gukizwa, mutabuherwa kubupfusha ubusa, mukamera nk'abatarabuhawe, mukazakizwa nk'abakuwe mu muriro, kandi mwarahawe ubwo buntu butangaje. Ngo ntitugire igisitaza. Abo ni abangaba bari muri iri tsinda bifuza kuba ibirangirire mu kwizera. Haleluya. Ntitugire igisitaza dushyira mu nzira y'umuntu wese kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo. Ntitugire igisitaza dushyire mu nzira y'umuntu wese kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo, ahubwo ku kintu cyose twiha agaciro nk'abakozi b'Imana bagabura ibyayo. Abakozi b'Imana ni bande? Abapasiteri n'abavuga butumwa. Mbibutse ko iri torero ryari ryo nako iru rwandiko rwari rwoherejwe abizera kimwe natwe. Ni nk'uko uyu munsi yavuga ngo nandikira itorero ry'Ikarongi cyangwa rya Huye cyangwa rya Hehe. Murabyumva size Imana. Haleluya. Utagera kuri ibo gahita wikuramo ukumva sowe bavuga ni twebwe abizera. Haleluya. Ntitugire igisitaza dushyira mu nzira y'umuntu wese kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo, ahubwo ku kintu cyose twiha agaciro nk'abakozi b'Imana, cyangwa se nk'abizera Kristo, twiha agaciro nk'abakozi b'Imana bagabura ibyayo, twihangana cyane mu makuba, mu mibabaro, mu byago. Nuvuga ngo mu kwiha agaciro nk'abakijijwe nk'abakozi b'Imana harimo no kwihangana cyane mu makuba, mu mibabaro no mu byago, mu biboko, mu mazu y'imbohe, mu midugararo, mu mihati. Tuba maso, twirirwa ubusa, dufite umutima uboneye. Nubwo ari muri ayo makuba, mu mibabaro n'ibyago bimusaba kwihangana, ariko ararinda iki? Umutima uboneye. Haleluya. Kubera bwa buntu yahawe atagomba gupfusha ubusa. Amen. Ngo dufite umutima uboneye, dufite ubwenge, tutarambirwa, tugira neza, dufite umwuka wera, dufite n'urukundo rutaryarya. Haleluya. Ku murongo wa 7 tuvuga ijambo ry'ukuri, dufite imbaraga z'Imana, kandi dufite intwaro zo gukiranuka z'uburyo n'iz'ibumoso. Mega Paulo we yaza kuba mu gihe cyacu. Haleluya. Aravuga ukumva nta kintu na kimwe asize. Tuvuga ijambo ry'ukuri, dufite imbaraga z'Imana, dufite intwaro zo gukiranuka z'iburyo n'iz'ibumoso, dufite urukundo rutaryarya, dufite umutima uboneye, dufite ubwenge, tutarambirwa, tugira neza, nta gace na kamwe k'ubwiza bw'Imana asiga. Haleluya. Ku murongo wa 8 biba ari mu cyubahiro cyangwa mu buhemu,
mu cyubahiro isi yakiguhaye, mu buhemu bw'abantu baguhemukiye, mu mugayo no mu ishimwe. Dutekerezwa ko turi abashukanyi ariko turi ab'ukuri. Dutekerezwa ko turi abatamenyekana nyamara turi iki? Ibirangirire. Haleluya! Ibirangirire mu kwizera. Dutekereza ko turi abatamenyekana nyamara turi ibirangirire. Dusa n'abagiye gupfa ariko dore turi bazima. Dusa n'abahanwa ariko ntitwicwa. Haleluya! Uze gukomeza usome no hepfo kwari kugira ngo bidatinda, ariko ubundi byose byari byiza. Amen. Haleluya! Ndimo ndavuga ku birangirire mu kwizera. Bitandukanye no kuba umusitari mu isi, bitandukanye no kugira izina mu isi. Imana ibyemera mu bantu bayikorera, bamwe ikabaha amazina amenyekana. Ibyemera. Yabwiye Abrahamu mu mugisha yari imubwira mu itangira ibice 12 ku murongo wa 2, imubwira ngo izamuhindura ubwoko bukomeye. Muri we hazaturuka mu rubyaro rukomeye. Ariko irangije iramubwira ngo izamwamamaza. Izamuha izina rimenyekana. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana avuga ngo nzakugira ikirangirire. Haleluya! Tekereza ko Abrahamu tukimuvuga nyuma y'imyaka 1000. Bose ntiyabaye ikirangirire. Yabaye umusitari w'ibihe byose. Imana ishobora kubihitamo muri ubwo buryo. Ariko ntibivuga ngo kuba ikirangirire mu kwizera nuko mfite izina rizwi. Aho nahinguka bagahita bamenya ngo uyu ni Kanaka, uyu ni Hortense, uyu ni Jean Paul, uyu ni Steve, uyu ni Kanaka. Si ibyo ngibyo. Nuko ibirangirire mu bwami bwa data. Haleluya! Yahitamo kwamamaza izina ryawe, Imana ishimwe. Nihitamo kugukoresha izina ryawe ritazwi. Hari abantu benshi muri Bibiliya bakoze imirimo itangaje tutamenya amazina. Haleluya! Hari abantu bafashe Yesu imirimo, harimo abagore tutazi amazina yabo, tutazigera tunamenya. Kakana k'agakobwa bari barajyanye, baranyaze. Haleluya! Karangiye shebuja umuti w'ibibembe, ntabwo twigeze tumenya izina ryako, ariko ni ikirangirire mu bwami. Haleluya! Si ikibazo cy'amazina hano mu isi, ariko nibishimika rigwa naryo rizashyire Yesu hejuru. Imana yacu tugirire neza kugira ngo utaza kubyitiranya. Haleluya! Paulo rero arangiza ku murongo wa 9 avuga ngo dutekerezwa ko turi abatamenyekana nyamara turi ibirangirire. Dusa n'abagiye gupfa ariko dore turi bazima. Dusa n'abahanwa ariko ntitwicwa. Haleluya! Nifuza ko utaba umukristo uciririkije ubukristo bwawe. Muranyumva shize Imana? Nta hantu bihuriye nawo kugira amafaranga cyangwa se kutayagira. Ahubwo icyo kintu wahawe, ubwo buntu bw'agaciro wahawe, igizina ryawe ryandikwaga mu gitabo cy'ubugingo. Nifuza ko butapfa ubusa. Nifuza ko umwami Imana wamubera amaboko, ukamubera amaguru, ukamubera akanwa, ukamubera amaso. Mbese ahantu uri naho ubarizwa ijuru rikaba ryahageze. Haleluya! Ibyo nibyo birangiriye mu kwizera. N'abantu badafungiranwa, n'abantu batagarukira bugufi. Imana yacu tugirire neza. Haleluya! Nifuza kubajyana mu ntashyo mu rwandiko Paulo n'Abaroma igice cya 16. Abakristo benshi bagiye gusoma intashyo bahita bazisimbuka, bumva ari abantu b'amazina bahariya. Ariko nifuza kuvuga ku birangirire biri muri izi ntashyo muri rwandiko rw'Abaroma igice cya 16. Haleluya! Aya mazina ashobora kuba adafite icyo avuze kuri twebwe uyu munsi, ba Foyibi, bande, ba Androniko, harimo n'amazina nagoye no kuvuga. Bishobora kuba bidafite icyo bivuze uyu munsi, ariko bifite icyo byari bivuze gikomeye mu mbaraga zaranze itorero rya mbere. Haleluya! Uyu munsi uvuga Paulo na Petero, ariko yarafite abandi bagore n'abandi bagabo bashyigikira ubwami bw'Imana, bigatuma nyine ba Paulo basha gukora ibyo bakoraga. Muranyumva shize Imana? Twagezeyo urwandiko Paulo n'Abaroma igice cya 16 uva ku murongo wa 1. Hatangira havuga mushiki wacu witwa Foyibi. Ngo mbashimiye Foyibi mushiki wacu ariwe mudiyakonikazi w'itorero ry'Ikenkireya. Bivugwa ko yabasobanuye Bibiliya bishobora kuba uyu mushiki wacu uyu mudiyakonikazi ariwe wari ujyanye urwandiko i Roma. Yari umukozi w'Imana w'umugore, kandi mwumva icyo gihe kuba waba umugore ukaba umudiyakonikazi ugakora imirimo y'Imana, muri kiriya gihe batabaraga abagore. Na n'uyu munsi biracyari ibibazo. Nta nkasiko kiriya gihe kugira ngo bajye kwandika izina rye barishyiremo ahangaha, yari ikirangirire mu kwizera. N'abantu bari barahaye ubuzima bwabo bwose Kristo, barashoye imibereho yabo mu bwami badasigaje na kimwe. Haleluya! Paulo aracyababwira ngo mumwakire kubw'umwami wacu nk'uko bikwiriye abera, kandi mumufashe mu byo azabashakaho byose, kuko nawe yafashije benshi barimo njye. Haleluya! Ubukristo bwe, ubuntu yahawe bwo kwakira agakiza, ntabwo ashaka ko bupasa inaperisi. Ntabwo ashaka ko bugenda nta mpinduka azanye, nta kintu akoze, nta murimo wa data akoze. Haleluya! Mumwakire uko bikwiriye abera, kandi mumufashe mu byo azabashakaho byose, kuko nawe yafashije benshi, nanjye ndimo ngewe Paulo. Haleluya! Arakomeza aravuga ku murongo wa 3 ngo muntahirize Priskila na Akwila. Priska na Akwila ni umugore n'umugabo, ngo bakoranye nanjye muri Kristo Yesu, ngo kandi bemeye gutanga imitwe yabo gucibwa kugira ngo bankize.
Bibiliya yadukinze icyo iyi couple yakoreye Pawulo n'ahandi hantu bivugwa. Ariko iyo uyu mugabo witwa Pawulo tuzi ko abanye n'Imana neza ashobora kwandika ngo batanze imitwe yabo gucibwa kugira ngo bankize. Murumva abo bantu uburyo bari birangire mu kwizera, bari baramaramaje ko mu mwami kugeza aho ubuzima bwabo ntacyo bubabwiye. Ayiwe cyamukanyumva we, haleluya. Bari biteguye gutanga ubuzima bwabo ngo bicwe, ariko Pawulo akomeza umurimo w'Imana. Bari biteguye gutanga ubuzima bwabo ngo bupfe, ariko Kristo akomeze yamamare. Ko Imana igutije iminsi yo kubaho, ko Imana yaguhaye agakiza ukababarirwa bya byaha byinshi, urimo urabikoresha iki? Amen. Ndabizi hari ibyo dukora, ariko nifuza ko twongera tukigira imbere, ntitugarukira aha ngaha. Haleluya. Muntahirize Mariya wabakoreye cyane, ikirangirire mu kwizera. Yihaye Imana atizigamye, sinzi icyo yakoze n'icyo yatanze n'uburyo yitanze, ariko izina rye rimu birangirire byo kwizera. Haleluya. Amushaka kuvugaho cyane n'aba ba karindwi. Muntahirize ku murongo wa karindwi. Muntahirize na Ndironiko na Yuniya dusangiye ubwoko. Aba bantu nabo ntago basobanuriweho cyane, ariko bivuga ko bishobora kuba yari umugore n'umugabo, kuko uyu nguyu Yuniya ni izina ry'abagore. Haleluya. Muntahirize na Ndironiko na Yuniya dusangiye ubwoko, bari babohanywe nanjye, ari ibirangirire mu ntumwa, nibo bambanjirije muri Kristo. Haleluya. Couple yarafunzwe izira ubutumwa bwiza, izira kwamamaza Kristo, izira kuba ikirangirire no kutabihisha, izira kwinjira mu mwami neza, bose akinjiramo n'imizi n'ibimugize byose. Couple yose irafunga. Pawulo arimo arabatacya avuga ngo nimubantahirize abo bari babohanywe nanjye, twabanye imbohe, turafungwa tuzira Kristo. Haleluya. Akongera akabahamya ngo ni ibirangirire mu ntumwa. Reka duhese icyubahiro. Haleluya. Abantu bahaye Kristo ubuzima bwabo bwose badasigaje ikintu na kimwe, ngo nibo bambanjirije muri Kristo, bari barakijwe mbere ya Pawulo. Aba bantu ntitubazi, tuzahura nabo nitugera mu bwami bwo mu ijuru. Amazina yabo ntacyo abwiye ubuzima bwacu bw'uyu munsi, ariko bafite impinduka icyo bakoze mu gihe cyabo. Igihe cyabo cyararangiye, hariho igihe cyawe n'icyanjye. Haleluya. Iki gihe cyo gukora k'Umwuka Wera ntabwo data nkunda kubivuga ashaka umutambyi umwe uhagaze ku musozi ahantu runaka, abantu bose bakamusangayo ngo babarize Imana ikivuga. Abantu bose bashaka gusenga bakamubwira, abantu bose bashaka bakamusanga. Ijuru ryarakingutse ku bwacu. Haleluya. Imana yahoze yifuza gutura mu bantu kuva kera. Adamu na Eva baba hahandi muri Edeni babaga, Imana yarurukaga ikaganira nabo, bakagirana ibihe byiza. Kandi Adamu nta bintu yari afite byo gusengera, nta byifuzo yari afite, nta mafaranga yari akeneye, nta mugore, nta modoka, nta kubaka inzu. None uyu munsi kutabibirangire mu kwizera bitwibutsa gusenga, ariko dufite ibibazo n'ingorane, ariko basabanaga n'Imana buri munsi. Nta muntu wabagoye ko nta muturanyi mubi bari bafite. Haleluya. Badakeneye gufata indege cyangwa gufata imodoka cyangwa gufata ubwato ngo akore urugendo, bari muri presence y'Imana. Kandi hari ibyo kurya by'igikundiro byinshi, hari imbuto z'igikundiro, hari kubaho kw'Imana, hari imigezi iri mu izahabu, nta nzira yari iriyo, ariko bari basabanaga n'Imana buri munsi. Imana yamye yifuza kubana n'abantu. Haleluya. Igihe habaho igihe cy'ihema, Imana ivuga ngo ubwiza bwanjye buzaba hano hantu, icyubahiro cyanjye kizeza hano hantu, nzahatura. Kwari kugira ngo abantu babone aho bahurira n'Imana, bakaza bakabona. None uyu munsi dufite ikirenze ibyo byose. Umwuka Wera yarururutse aba imbere muri twebwe, ariko nicyo gihe giteye agahinda, kuko abera benshi ntabwo twabimenye. Turacyashaka Imana, tugeze mu muryango wa Believers cyangwa se tugeze ku musozi runaka aho tujya gusengera, nyamara Umwuka Wera arifuza gusabana nawe. Haleluya. Ubundi abizera bo muri iyi myaka bose bagombye kuba ibirangirire, intumwa z'ibirangirire nk'uko aba bantu bameze. Imana yacu tugire neza. Haleluya. Muntahirize Andironiko, iri zina nushaka kuze kuryibagirwa, ariko uze kwibuka icyo bari cyo. Muntahirize Andironiko na Yuniya dusangiye ubwoko, ngira ngo bari abayuda kimwe na Pawulo, ngo bari babohanywe nanjye, ari ibirangirire mu ntumwa. Haleluya. Murumva Pawulo yaricaye akamanikaho kuba ibirangirire, hari nta mirimo bafite, ntayo bari bafite, ibintu by'ibihimbano yahimbye, bari bafite ubuzima bufite itandukaniro. Haleluya. Amen. Haleluya. Iri jambo ibirangirire mu ntumwa muri birazi icyongereza ruvuga ngo nabantu bari outstanding, cyangwa abantu bari exceptional, abantu bari exceptionnaire, abantu badasanzwe.
ese uyu munsi ko Imana idutije ubuzima tukaba dukijijwe amazina yacu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo tukaba tudapfuye none ahangaha ubu koko tukomeze tugarukira aho ngaho cyangwa nawe waba muri abo bantu bari exceptionnel muri abo bantu badasanzwe muri abo bantu ba Kristo badasigaje ikintu na kimwe? Haleluya. Ibi ntibizanwa no kuba ufite amakuba menshi cyangwa makeya. Ibi ngibi umuntu wese yabibamo kubw'imbaraga z'umwuka wera. Haleluya. Koronize, ubukene buze, ibindi byorezo bize, bavuga ibintu bitandukanye, abatinganyi baze, bahabwa amafaranga, ubusambanyi bukore, bugira icyubahiro, tuzagenda tugira gute? Tugwiza imbaraga. Haleluya. Muranyumva abasore banje? Hari iminsi abakobwa bazarusa. Muzakomeza mukizwe. Niba ureba umukobwa wambaye iminigera ahangaha ukagwa, hari umunsi none yizaba itariho. Kwanza byaratangiye. Ushize nagiye inyuma y'umwana w'umukobwa afite ikanzu irimo imyenge ahantu hose, imyenge minini. Uyu munsi abakobwa bagenda batambaye isutiye ku buryo ubona imoko y'ibere. Bigezweho. Yari afite imyenge ahantu hose. Muzakomeza mukizwe. Bagenda bagwiza imbaraga. Haleluya. Abiringiye Uwiteka, abantu bambara ubusa, abantu babona ibisubizo mu bintu bitahejeje Imana icyubahiro, abiringiye Uwiteka bagenda bagira gute? Bagwiza imbaraga. Ntago bacogora ngo nuko ibyo hanze byakomeye, kuko bizarushaho gukomera. Na Bibiliya bivuga uko turushaho kwegera igihe cyanyuma niko ibyaha bizagwira bikaba mu muhanda. Ubu ntibirahaba kandi birahari turabibona, ariko bizikuba. Ariko abiringiye Uwiteka, haleluya, tuzatumbagira mu kirere, tuzagenda tugwiza imbaraga kandi tuzagerayo amahoro. Haleluya. Imana yacu tugirire neza. Ngo nicyo gituma ubwacu tubirata. Ayiwe, cyaduha abakristo twirata, abasore twirata, inkumi twirata, abantu batubwira ati ibyo by'agakiza byarayoberanye, nk'abafite abantu na liste ndende mitambaha ngo abangaba ndabizi neza. Ni ibyirato by'ubutumwa bwiza. Haleluya. Paul avuga ku murongo wa 4 ngo nicyo gituma ubwacu tubirata mu matorero y'Imana. Iyo bageze mu itorero rifite intege nkeya arabwira ati Tesalonike barabishoboye. Mwitotezwa ryinshi, bakomeje guhagarara, bakomeje gukundana, bakomeje kugaragaza Kristo. Bakabona ibyo babwira andi matorero nayo agakomezwa. Haleluya. Ngo nicyo gituma ubwacu tubirata mu matorero y'Imana. Umva ikintu barata. Nago barata ku Tesalonike bubatse insengero nini bakagura n'amamodoka kandi nabyo turabishaka. Haleluya. Ariko turata kwihangana kwanyu. Amen. Haleluya. Turata kwihangana kwanyu kuko mwageragejwe ntimwacogora. Ubundi ibyo nibyo byirato byo mu mwami. Amamodoka ni meza turakayagira meza cyane. Ejo umuntu yamaye lift mu kimodoka kinini cyiza, ndatwara ndavuga ariko burya bya bintu koko burya biraryoshye. Burya bifite itandukaniro, ariko sibyo byirato. Haleluya. Ibyirato by'abizera nshuti z'Imana ni ibi ngibi. Turata kwihangana kwabo ko baciye mu bigeragezo ntibacogora. Kumwanzi yabasabye akabagosora ntibabivamo. Ibyo nibyo byirato kuko abanyabyaha bafite ibimodoka n'ibizu kandi batubaha Imana. Ngo nicyo gituma ubwacu tubirata mu matorero y'Imana. Turata kwihangana kwanyu no kwizera mu byo murenganywamo byose n'amakuba mushinyiriza. Mushinyiriza. Gushinyiriza no ngo ufite ibintu bikujomba birimo bikurya ariko avuga uti hari icyo namenye kandi nzarangiza urugendo amahoro, birimo biranjomba ariko ndakomeje, birimo birancogoza ariko ndakomeje. Gushinyiriza ikintu cyari cyakurya nk'urwara cyangwa iryinyo cyangwa umutwe cyangwa ino, nta kintu kitaryana ku mubiri hanyuma ukararushinyirije. Ngo nicyo gituma ubwacu tubirata mu matorero y'Imana. Turata kwihangana kwanyu no kwizera mu byo murenganywamo byose n'amakuba mushinyiriza. Mushinyiriza ariko mutabivamo. Haleluya. Niki rero kigira abantu bose n'aya matorero yose? Niki kibagira ibirangirire mu kwizera? Izi ntumwa zibirangirire, abo bakozi bari b'Imana bari exceptional, bari outstanding, bari exceptionnaire, badasanzwe. Bibiri ijambo ry'Imana yakoresheje ijambo ryitwa indashyikirwa. Haleluya. Reka twe kuba indashyikirwa mu kugira imirima y'iterambere n'ubworozi bw'iterambere, bindi ni bikirya n'amazu y'icyitegererezo, ibyo byose ni byiza. Ni byiza. Ariko reka tube indashyikirwa mu kwizera. Haleluya. Aba bantu ikintu kibagira indashyikirwa ni kimwe cyangwa wavanamo n'ibindi byinshi, ariko ni ukumvira Imana kudasigaza akantu na kamwe. Bihaye Kristo wese batagize ikintu na kimwe basigaje. Ntago bakiva ngo Mana ibi nabyo urabizi ko bitakunda. Baravuga ngo Mana upfa kuba ari wowe ubivuze, bipfa kuba ari byo ushaka, mpfa kuba nabisomye mu ijambo nkaba nabimenyeshejwe.
mfa kuba namenya icyo ushaka, mfa kuba namenya icyo umpamagarira gukora, mfa kuba namenya aho unyerekeza, mfa kuba namenya ibyo ushima. Bitanga bose badasigaje ikintu na kimwe. Haleluya. Nicyo kibagira abadasanzwe. Niki gipima urukundo dukunda Imana? Nukumvira. Yesu yaravuze muri Yohana 14:15 aravuga ngo ni mu nkunda muzagira gute? Muzahimba indirimbo nyinshi, muzabwiriza cyane n'urusaku n'icyuya nk'iki cyawe utanze. Ni mu nkunda muzagira gute? Muzagira mute? Muzitondera. Igipimo cy'urukundo dukunda Imana nicyo. Uko ndushaho kwitondera ibye, uko ndushaho kubinyoterwa, uko ndushaho kwifuza kubyumva kugira ngo mbimenye kandi mbyubahe, uko niko ngenda ngwiza kumukunda. Ntidushaka kumukunda nkuko yadukunze, ariko izo nizo ntambwe z'abana b'Imana. Uko ndushaho kubyitondera, uko ndushaho kubikumbura, uko ndushaho kubishaka kugira ngo mbikore, uko ndushaho kuvuga ngo niki kindi mwamushaka kugira ngo nacyo ngishyire mu bikorwa, uko niko kumukunda. Igihe cyose mu mutima watari uko bimeze, umuririmbira ko umukunda ariko utamukunda. Ni mu nkunda muzitondera amategeko yanjye. Iki nicyo kizana itandukaniro gituma bizera baba ibirangirire mu kwizera. Haleluya. No kumvira. Kumvira umuntu wasi wahaye Imana umutima we kugira ngo awumvire, niho hava imbaraga zo kurundumukira mu Mana. Haleluya. Naho ziva, kuko nasanze ari abantu basenga ariko batumvira, bafite impano ariko batumvira. Kumvira niko kuzana kurundumukira mu Mana kukuri. Ikintu cyose wamenye, kuko muri urugendo turakura, hari ibyo tugenda tumenya buke buke. Ikintu cyose wamenye ukavuga ngo ndi hano Mwami, ikintu cyo kinyigishe tukigendanemo. Haleluya. Kumvira niko gutuma turundumukira muri we. Abantu buntu bambaye umubiri kimwe natwe barabishoboye. Wowe nanjye natwe twajya muri iri tsinda ry'ibirangire mu kwizera. Reka soze. Haleluya. Ni abantu b'igiciro mu bwami bw'Imana, ni abantu baruta isi, kuko isi ntiyabasha kubagura. Burya umuntu akoze icyaha kubw'ikintu runaka, icyo cyaha kiba cyamuguze, aba yaringaniye nacyo. Ariko aba ni abantu baruta isi, kuko isi nta kintu yabagura ngo bareke imigambi y'Imana. Isi nta kintu yabagura ngo bareke gukora ibyo baremewe n'ibyo bahamagariwe. Haleluya. Umwanditsi w'Abaheburayo yaranditse mu gice cya 11 muri za ntwari zo kwizera, ageze ku murongo wa 32 aravuga ngo yemwe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo. Reka duhe Data icyubahiro. Haleluya. Barayiruta cyane. Ndangirize kuri murongo Paulo yavuze, oni nigeze kuvugaho kare mu rwandiko rwe rwa kabiri yandikiye Timoteyo 4 kuva kuri 6 tugeze ku 8, ngo kuko ngiye maze kumera nk'ibisuka ku gicaniro, igihe cyo kugenda kwanjye gisohoye, narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narenze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka, iryo Umwami wacu umucamanza utabera azamakuru urya munsi. Nyamara sinjye njyenyine, ahubwo nabakunze kuzaboneka kwe bose. Ese uri mu bantu bakunze kuzaboneka ku Mwami? Urimo nshuti y'Imana? Haleluya. Nyamara sinjye njyenyine, nabakunze kuzaboneka kwe bose. Bamwe bafite amazina y'ibyamamare nka ya Abrahamu, abandi bafite amazina atazwi, ntacyo bitwaye, ariko imitima yabo ifite ikintu ihuriyeho. Haleluya. Barifuza kurundumukira mu Mwami. Amakuba n'ibyago ntibibacogoza, isi izana ibyaha by'amoko yose ntabwo bibacogoza, baramaramaje. Urifuza kuzasiga iki mu ntambwe zawe z'agakiza, ko wagize umugisha ugakizwa? Urifuza kuzasiga izihe trace, ibihe bimenyetso mu ntambwe zaho waciye nawe uhagaze? Muri office ukoreramo, mu isoko aho ucururiza, mu kazi, mu muryango w'iwanyu, urifuza gusiga izihe ntambwe? Reka duhaguruke dusenge itorero ry'Imana. Nifuza ko twese mu masaziro yacu niyo Imana iduhaye kurama, tuzaba dufite ijambo rimeze nk'iri ngiri Paulo yavuze. Haleluya. Twava muri ubuzima vuba cyangwa twazabuvamo dushaje, aho Umwami Imana azashima, tuzabe tufite mu mitima yacu kuvuga ngo narwanye intambara nziza, narinze ibyo kwizera, asigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo. Haleluya. Nakoze icyo nasabwaga gukora cyose, sinapfushije imyaka yanjye ubusa. Harakigisho abantu bajya bakunda gutangana ku WhatsApp bavuga ngo umuntu ari mutoya mu myaka, avuga ngo ndacyari muto cyane, ndacyafite igihe nzaba nkorera Imana n'ibindi n'ibindi. Mu myaka igihe hejuru akaba busy, amara gusaba avuga none byararangiye, byararenze, nta mbaraga. Uyu munsi wakirijwemo ukaba warahaye Kristo ubuzima bwawe, ukaba mufite inyota, nicyo gihe. Iki nicyo gihe cyawe. Ko cyo kutaba mu Kristo gusa wandikije izina mu gitabo cy'ubugingo ngo bigarukira aho ngaho. Zirantashye bari abantu Paulo yabwiye abantu kimwe natwe, ariko babaye ibirangirire mu ntumwa.
babaye ibirangirire mu kwizera, ntibatinye gutanga amagara yabo, ntibatinye gutanga ibizabo. Iri terero twavugaga ry'Itesalonika ryari mu itotezwa no mu makuba menshi, ariko barinda icyo bahawe, bakirinda n'ifuye, bahinduka ibyirato Pawulo ashobora gukomeresha abandi bizera hirya no hino aho yasura. Ese ubuzima bwawe bwatubera ubuhamya uyu munsi wa none? Twaza komeresha abandi bakobwa, tukabukomeresha abandi basore, tukabibwira abandi bagore n'abandi bagabo barimo baca mu bibagoye, tukavuga ngo kanaka yaranesheje, yatinze kubyara arihangana, umugabo yatinze gukizwa arihangana, umugore yatinze gukizwa uriya mugabo arihangana. Umugabo yahawe icyubahiro n'imyanya y'icyubahiro, akomeza kubonera Imana umwanya no kuyiha icyubahiro. Ubu kanaka yabishoboye, nawe uzabishobora. Mwakwemera mukatubera ubuhamya ibyo twabwira abandi basore, tuvuga ngo kanaka yabaye umusore mwiza, udasambana, utiyanduza, udategekwa n'iby'isi, ufite Imana umwanya, nyamara yari umunyabwenge, yari yarize za kaminuza, yari afite akazi, ariko yarabishoboye. Yabaye umugore mwiza ubasha kurera abana be, akabatoza inzira zo gukiranuka, akubaha umugabo we, akaba umugore mwiza, akaba icyitegererezo muri quartier ye, ntatwarwe n'ibyano. Ni twebwe imbaraga z'ubutumwa bwiza, ni twebwe imbaraga z'ubutumwa bwiza. Ibirangirire mu kwizera, tudakora amazina, ahubwo dutuma izina ry'umwami wacu ryamamara, ryamamara. Dukura umugayo ku itorero rya Kristo, duharanira kuzarangiza neza, atari gukizwa i Kigali warenga umupaka bigahita byanga. Hose nubwo haba hari intebe ya Satani, uko rya toro ryo mu byahishuri ryabwiwe. Mwuka wera arahari kugira ngo adushoboze, ariko mubwire ngo ndi hano mwa, ndi hano, ndifuza kuba muri iri tsinda, ndifuza kuba muri aba bantu b'ibirangirire mu kwizera. Ku kigero cyanjye n'imyaka yanjye ndifuza kuba ikirangirire mu kwizera. Aho uzanshyira hose, aho uzanyohereza hose, ndifuza kuba ikirangirire mu kwizera. Ndifuza kuguhamya, ndifuza kukugaragaza kuzageza ku iherezo ry'ubuzima. Ndifuza ko ubuzima bw'agakiza bwa mbere umunezero n'uburyohe, kugira ngo simbibemo mbihiwe, ahubwo mpore siganwa. Ndifuza ko abandeberaho nabo bagera ikirenge mu cyanjye, kandi bakazarangiza urugendo amahoro. Nubwo ndaba ndi mu bihe bisaba gushinyiriza, mwami mwiza nzi kuzampa imbaraga kandi nkazarangiza urugendo amahoro. Mu makuba menshi nk'uko rya toro ryari rimeze, sinkwihakane mwami w'abami, kugeza ku iherezo ry'urugendo. Simba umuntu w'indeberezi mu bwami, mba umuntu ufite icyo azana, icyo yungura. Reka usenge mu magambo yawe makeya, mu mvugo yawe ugira icyo ubwira umwami. Data nguhaye icyubahiro, ndagushimira urukundo rwawe rutangaje, ndagushimira imbabazi zawe zitagira akagero, ndagushimira ko utarobanura ku butoni, ndagushimira ko icyatumye wemera mwuka wera ko ibintu byandikwa mu ijambo ryawe. Izi ntashyo z'aba bantu tutazi, Bandoroniko, ba Mariya, ba Foyibi, aba bose tutazi mwami w'abami, ariko bagize umumaro mu gihe cyabo, baciye mu makuba n'ingorane ntibacogora. Ziriya ntwari zo kwizera dusoma mu Baheburayo 11, hanyuma umwanditsi w'Abaheburayo agatangara akavuga ngo yemwe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo. Uwiteka we, ibyo byose byarahabaye kugira ngo tugire icyitegererezo. Benshi muri kiriya gihe nta na Bibiliya bari bafite nk'uko tuzifite ngo bagire ibyo basoma, bagire n'ibyo barebera ku bandi, ariko mwuka wera wowe wabashoboje. Uracyari mu itorero ryawe uyu munsi. Hagurutsa abasore, hagurutsa abakobwa, hagurutsa abagore n'abagabo nyagora ku ngoma, bashobora kuba muri iri tsinda ry'ibirangire mu kwizera, badacogora, batanamuka, badatakaza umwanya, barimo basiganwa kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Buri sfero bashyizemo, buri gace k'ubuzima bashyizemo, buri domene bashyizemo, izina ryawe rigahabwa icyubahiro, izina ryawe rikamamara, ubwami bwawe bukaganza. Ubu bateretse hose nyagora ku ngoma, turakwizeye, twizeye imbaraga zawe, twizeye gushobozwa nawe, twizeye ko tuzarangiza urugendo tuvuga nka Pawulo ngo twarwanye intambara nziza, twarinze ibyo kwizera, hasigaye tubikiye amakamba y'ubugingo. Ngo kandi sitwe twenyine, n'abandi bose bazaba baradukurikiye, barashize ikirenge cyabo mu cyacu, bararebeye ku buhamya bwacu, bararebeye ku kwihangana kwacu, bararebeye ku rukundo n'ishyaka tugukunda, barabirebeyeho Uwiteka Mana Nyiringabo. Twarababwiye ubutumwa nabo bagategereza ayo makamba y'ubugingo. Suka izo mbaraga mu mitima y'abizera, hagurutse itorero ryawe, tera inda y'umwuka abasore n'abakobwa kugira ngo bahaguruke muri
izo mbaraga, batabigendamo gakeya, batumva ari iby'abandi bantu, ahubwo bumva ari ibyabo, bumva iminsi ubatije naho uberekeza ari ukugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze mwami w'abami, tuguhaye icyubahiro muri iki gicamunsi. Twizeye imbaraga zawe, twizeye kuri bubivugire neza mu mitima y'abantu. Urabivuga neza bitangana n'amagambo makeya yanjye adafite ubushobozi. Urabivuga neza mu mitima y'abahungu n'abakobwa, bivuge neza mu mitima y'abagore n'abagabo, ubyicazemo, ubirememo, biremeke, bihinduke ikintu gifatika, kiri mu mukure muri zone comfortable, kiri mu mukure mu kwiyicarira gusa, kiri mu mukure mu kuryama gusa, kiri mu mukure mu kurya kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu, kiri mu mukure mu kamenyero, kiri mu byutse n'injoro, kiri mu tuma ajya mu ijambo ryawe, kiri mu tuma gushakana umwete Uwiteka Mana Nyiringabo. Rema ikintu gishya mu mutima we, gituma hagurukira kugushaka, gituma hagurukira kutagarukira aho benshi bagarukira, gituma yigira imbere mu gushaka ijwi ryawe, mu kumva icyo uvuga n'icyo wamuremeye n'icyo umushakaho mwami w'aba, kukumva icyo uvugana nawe muri izi mpera z'umwaka no mu myaka ikurikiyeho, kugira ngo akurikire ijwi ryawe, ayoborwe naryo, ahinduke icyo wamugeneye kuba cyo mwami w'aba. Urakoze kutigeze udusiga twenyine, waduhaye isezerano, uravuga ngo uzabana natwe kugera ku mpera y'isi. Urahari Mwuka Wera nshuti nziza, kugira ngo ushoboze abanyantege nkeya nkatwe. Urahari kugira ngo ushoboze abakubwira ngo turi hano mwami, ari nta kindi dufite, ari nta bwenge, nta buhanga, ari nta bushobozi, ariko tukakubwira ngo turi hano mwami, turi hano, turi available, turahari mwami. Icyo nicyo cyonyine dufite, hanyuma ukadusukamo imbaraga zawe, tukaguhindukira ibikoresho by'icyubahiro, tukaguhindukira de vase d'honneur, tukaguhindukira mwami ibizungo byo gukoreshwa iby'icyubahiro mu bwami bwawe, ibikoresho byo gukoreshwa iby'icyubahiro mu bwami bwawe, ibikoresho bidafite umugayo kuko byatunganijwe nawe. Urakoze mukunzi mwiza, urakoze ko waduhaye umugisha wo kukumenya muri iyi myaka isa gutya, tukababarirwa amazina yacu kandi kwa mu gitabo cy'ubugingo, bikangurira abandi bahungu n'abakobwa benshi barimo bakurikirira ijambo, abicaranye natwe ahangaha, ubibutse mwami w'abami, ubabwira iby'urukundo rwawe n'imbabazi zawe zitagira akagero, kugira ngo bagukingurire imitima. Mpesheje umugisha ubwoko bwawe bwazindukiye mu nzu yawe, ubaha umugisha, ubagirire neza. Mpesheje umugisha mwami abagushaka hirya no hino, ubiyereke, juru ribakingukire, ubamenyesha kandi gace kubwiza bwawe, kubwizerwe bwawe, kwineza yawe bari bataramenya. Umugisha abantu bose bakora imirimo mwami ku bicaniro bitandukanye, barimo bavuga ubutumwa bwiza, ubaha umugisha, ubiyereke, ubagirire neza. Umugisha abakozi bawe bakora imirimo itandukanye hano hantu, abo tutamenya wowe urabazi, ubagirire neza bakiri n'ahangaha, kandi mwami baragwe n'ubugingo buhoraho. Urakoze papa, cyubahiro cyose nikikugarukire, mu izina rya Yesu dusenze, amen. Haleluya. Imana ibaha umugisha, murakoze kuba mu nzu y'Imana. Reka turamukanye byakure, dutahana amahoro ya Kristo. Mwibuke amasengesho azatangira ku munsi w'ejo.